Amahoro y'Imana abane namwe, twongeye kubasuhuza tunabaha ikaze. Aka kanya tugiye kurebera hamwe urutonde 10 rw'abahanzi bayoboye cyane cyane ku rubuga rwa YouTube munsi y'Afurika y'ubutayu bwa Sahara. Nk'uko tubikesha ikinyamakuru Isibo na Radio, gitangira kitwereka ko umuhanzi Diamond Platnumz cyangwa se Simba ari we ufite inkoni y'icyuma ku rutonde rw'abahanzi bakurikiranwa cyane ku rubuga rwa YouTube. Uyu muhanzi, nk'uko imibare ibitwereka, itubwira ko yujuje miliyoni, ubu urumva ziri no kurenga kuko hari abakomeje kubikora, kora subscribe, amaze kuzuza miliyoni 9 z'abamukurikirana ku rubuga rwa YouTube, akaba ari nawe ukomeje kuyobora abandi bahanzi kuri urwo rubuga. Ikirenze ni uko kuri uyu muhanzi yashyizemo hagati y'abamukurikirana, like nko kuri Rayvanny wo muri Tanzania, still ibinyuranyo bitandukanye hagati, like nko kuri Rayvanny Van yashyizemo ikinyuranyo cya miliyoni 3,890,000 n'imisago, akaba arusha Burna Boy uri ku mwanya wa gatatu abarenga miliyoni 4,150,000. Bivuze ko urumva nta hantu na hamwe na hamwe na hamwe bahuriye, yenda kuba kabiri. Uyu muhanzi kandi akaba arusha Harmonize. Harmonize ari ku mwanya wa kane, akaba amurusha miliyoni 4,420,000, mu gihe Fally Ipupa ku mwanya wa gatanu amurusha miliyoni 4,760,000. Abandi bahanzi bagaragara ku rutonde rw'abahanzi 10 bakurikiranwa cyane kuri YouTube harimo Rema ufite miliyoni 4,180,000, Davido cyangwa Davido miliyoni 4,030,000, CK miliyoni 4,020,000, Tyla from South Africa miliyoni 3,900,000 na Mr Flavour ufite miliyoni 3,360,000 bimukurikira ku rukuta rwe rwa YouTube. Ikigaragara cyo ni uko Abanyatanzaniya aribo bantu dufite cyane bayoboye muri iyi si ya Afurika, cyane cyane kuko muri aba bahanzi 10 ba mbere bakurikiranwa cyane kuri uru rubuga, abasaga batatu bari mu myanya ine ya mbere bose bava muri Tanzania, mu gihe indi myanya itanu yihariwe cyane cyane na Nigeria, naho South Africa ikagira umwanya umwe kuri uru rutonde. Murabyumva cyane ko mu Rwanda nta hantu na hamwe twari twagera, nta muntu n'umwe twagizemo, nta n'ubakabakaba, nta n'uwenda kugira, ariko buriya bizaza. Ni ugukora cyane. Niba turi kubona ba Mbonyi bazamuka, ba The Ben, ba Meddy, bishobora kuzaza ugasanga wenda tugiye kubageraho. Reka dukore cyane, muzika nyarwanda izamuke, nabo wenda batangiye nkatwe. Twizere tudashidikanya ko tuzagera kure. Mwakoze kubana natwe kandi tubashimiye ko mukomeje kudukorera subscribe. Munashaka kuduha igitekerezo, mwacisha kuri comment cyangwa mukatwandikira ku nkuta zacu zigiye dutandukanye. Ciao ciao.